Turabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana w'umugisha, abantu mwese mukurikira Ivona TV n'abazayikurikira bahereye hose impande enye z'isi. Ubu rero uyu munsi twategura igikorwa cyane no kubaka inzu ntoya cyangwa wahita njyewe iri ni garaje cyangwa ahantu ho gushyira ibikoresho umuntu akoresha mu buzima bwa buri munsi. Nawe rero ushobora kuba wakugira igitekerezo ukaba wabikora, wakubakisha amatafari ahiye cyangwa ruriba cyangwa rukarakara cyangwa ukoresha imbaho bitewe n'igihugu uherereyemo mu bihugu bikonja. Yes, nkuko mubireba twamaze gufata za imbaho twari twafashe turaziteranye turazihuza. Icyo umuntu aba akeneye ni ukumenya kumezira, akamenya ngo uburebure ni ubungubu, ubugari ni ubungubu, noneho ugateranya imbaho nkuko mubireba. Nta bundi buhanga burimo, nta uretse kuba wenda wakoresha inyundo cyangwa imisumari cyangwa amavisi hano kuko muri bino bihugu by'Iburayi na Aziya no muri za Australia kenshi hakoreshwa imbaho, nubwo n'amabuye ajya akoreshwa, ariko nta bundi buhanga burimo. Ni ibintu ushobora kuba wakora cyangwa ukaba wareba no kuri YouTube. Isigaye ari ibintu byinshi cyane, hari igihe abantu banga kureba kuri YouTube bakavuga ngo wenda kuri YouTube hari ibintu bibeshya, ariko abaho ni ibintu by'ukuri. Nkuko mubireba nta mukozi hano nakoresheje, ntaki, ni ibintu umuntu yicara agakora mu gihe nta kazi uba ufite, ukaba wakwicara ugakora ikintu kandi n'Imana nayo igatanga imbaraga ibintu bikarangira neza. Nkuko mubireba Imana yagize neza, akenshi iba yararemye umuntu ikamuha n'imbaraga zo kuba yakora akazi kose kajyanye n'igihe agezemo cyangwa n'imyaka arimo, akabasha kuba yatekereza ikintu kandi akagira akamaro. Kandi ikindi ubasha kuba wakora ibintu ukabikora ari wenyine, n'inzu ukayubaka ukayirangiza uri wenyine. Nuko abantu nyine tuzi ngo inzu bakwa n'abantu runaka, umubare nyamwinshi, nubwo umubare nyamwinshi bigabanya igihe, ariko n'umuntu ku giti cye abasha kuba yakora ibintu kandi bikarangira, nubwo bitwara umwanya ariko ibintu bajya kuba bikarangira. Icy'ingenzi ni ukumenya aho ubasha kuzatera umusuma cyangwa uzatera itafari, ko ahantu hakomeye ugakoresha n'ibikoresho, sima ukaba uzi ngo iyo sima irakomeye ku buryo ubundi ukaba uzi gupima kugira ngo ibyo bintu bimwe bigoramye isa n'isa bibe byagwa. Ikindi nshima Imana ni uko Imana yaremye umuntu ikamuha ubwenge no gukora ibintu byose, ariko irangije yongeraho no kugira umuryango. Wasanga umuntu ufite umufasha, umufasha aramufasha, aramwunganira n'abana. Buriya Imana yakoze ikintu gitangaje ku buryo n'umwana w'imyaka itanu abasha kuba yagukorera akazi karengeje ako intekerezo z'umuntu zatekereza. Nk'uko mubireba aho bigeze aha ngaha, ndacyayemo ndikorana ndi njyenyine ibintu byose, n'umwana akaza kumfasha akampereza imisumari, ukamutuma inyundo akayizana, imashini akayizana, aho none bitajya kujya ahantu bikomeye nabyo ubasha kuba ugikora. ariko ubaye ufite umuntu w'umuturanyi, umuvandimwe n'umudamu, nabasha kuba yagufasha kandi ibintu bikagenda neza.
uko mubireba ndabona ikintu cyiza urimo uramfasha mu gikorwa natekereje mbe nagikora nkuko mubireba inzu zo muri bihugu byo muri Amerika cyane cyane ahantu hakonja no kuzubakwa icyo gisigaje inyuma y'uruzitiro niho bahita bazamuraho amatafari yubatse neza ku buryo ubona inzu ihagaze ari amatafari ko imbere abari imbaho zubatswe ya urena aho uri hose nabo babikora cyangwa ukaba wakora wakubaka inzu y'amatafari gusa wenda ku bihugu nko muri Afurika kwakora inzu y'amatafari gusa ukazamura upima ubundi asigaye nkuko mubireba tukunda tugenda tubereka ama etape uko agenda akurikirana kugeza inzu ihagaze kuri iyi ngiyi ntabwo nzashyira amatafari nzashyiraho utundi tuntu dutuma imvura idakubita kuri ku kibambasi ngo gishonge imbaho zangirike ariko ubishobotse wende ikindi gihe nikishoboka twubaka igaraje nini hano naho dushaka gushyira ibikoresho birana n'umurima cyangwa gushyiramo ibindi bikoresho birebana n'ibyo hanze wenda umunsi umwe wenda umuntu azajya igihe cyo kubaka izengurutswe n'amatafari Imana itanga ubushobozi hano umwanya tuzabibereka ntihakagire uwitinya ngo agire ngo hari ntacyo ashoboye Imana yatanze imbaraga buri kintu cyose umuntu ashobora gukora nkuko mubireba rero inkingi enye zimaze kuzura zirebana n'inzu uburyo bihagaze ifite inguni enye cyangwa ifite impande enye ushobora gukora inzu ifite iyi ngiyi ni urukiramende ushobora nawe kuba wakora indi nzu ifite impande zikeneye ariko urabona ko inkuta zose ziruzuye nkuko mubireba nawe ushobora kuba inishobora kuba inzu iri ahantu iteretse ifite icyumba n'agasaro gatoya kuko nk'uko mubiri ino nzu iki gikorwa dukoze ni ahantu hanini ushobora kuba washyiramo akumba gatoya ku muntu wenda bitewe n'ubushobozi bwe afite cyangwa ukaba wakwagura bitewe n'ubushobozi bwawe ukeneye ahangaha njyewe nk'uko nabwiye ntagaraho kuba nabushye ibikoresho ariko ni processes ni uburyo bumwe n'ubundi umuntu yubakamo inzu cyane cyane muri ino bihugu byitwa ngo by'amahanga ubwo rero nawe urabibona etape par etape uko byagiye bikurikirana ko twahere dukoresha imbaho tuzihuza twarangiza tukavanamo cadre twayishyiraho aya matiripuregisi ibidasesa ukagenda ubiteramo isumari ugafunga ufitemo n'inkingi zikomeye ubundi warangiza ukahita ubihuza impande enye none ubundi ugataramo isumari ku buryo bikomeye ku buryo umuyaga nawo waza ubwo rukuta udashobora kuba rusenya.